Dutangira amakuru tubabwira ko bamwe mu rubyiruko rwihangiye imirimo mu bijyanye n'ubukorikori bavuga ko ibyo bakora bibafasha kwibeshaho bo n'imiryango yabo. Nubwo bimeze bityo ariko urubyiruko rwitabiriye imurikabikorwa ribera mu mujyi wa Kigali ruvuga ko bagihura n'imbogamizi harimo kuba ibikoresho bifashisha biva hanze y'igihugu bikabageraho bihenze. Karine Umutoni na Nepo biraboneye barakomeza. Nimurika bikorwa ryateguwe n'umujyi wa Kigali ndetse n'izindi nzego zinyuranye muri gahunda yiswe isangano ry'urubyiruko agamijwe gufasha urubyiruko kumenyekanisha ibyo bakora no kubona abaguzi. Urubyiruko rwitabiriye irimurika bikorwa ruvuga ko atari kumurika gusa ahubwo ibyo bamurika nabo baba babigizemo uruhare. Amahembe tubadufite aba supplier bashinzwe kuyatuzanira. Havamo imitako myinshi cyane urabona iyi ni vase. Ni vase n'umutako ushaka gutaka ku kabati amatara ya bajur hakavamo imitako iri iteze dushyira mu muri biro tugavanamo amaherena tugakuramo amaprotecre haya tugakuramo maneklesi yo kwambara tugakuramo yikomo. Ni inzovu ikoze mu giti bitumunzenze. Iyi iba ari igiti gisanzwe umuntu yateye kigakura ukagifata ukagisena hari n'izindi produits dukoresha kugira ngo bazeho ano mabara y'umukara none yamara wamara kuyisena neza imaze gushya noneho ukayifata ukayishyira ku isoko ni ikintu gishobora gufata nk'iminsi 2 cyangwa 3 kugira ngo ibe ari produit fini. Kuba baratinyutse bakihangira imirimo bavuga ko kuri ubu batunze bona bo mu miryango yabo. Ngundi mu kurangiza kaminuza fiti ikibanza hari Rwamagana abrese ko nyine ngo ndagira ndacyubaka ariko kirahari nshaka kwagura amasoko kuburyo niba afite factory hano irimo gukora nkamenya ko no hanze naho hari yindi ikora. Ikintu nabagira inama ni ugutinyuka bagakora kumva ko buri kintu cyose gishoboka nakwitinya amafaranga yose ufite wayabyaza umusaruro. Nibyo bimpa cyo kwambara bimpa byampaye no kuba byandiraho kuri kaminuza ndirihira bimfashe no kuba hari n'abandi nabo banyegera abari cyo nabamarira muri forum ya finance nkaba wenda nabahama akazi. Inama nabagira ni uguhaguruka okazi yose wabona icyo wakora ukayikora uvuga uti iki kintu ndakibonamo amafaranga uko byagenda kose. Nubwo bimeze bityo bamwe mu rubyiruko rwihangira imirimo bavuga ko ari imbogamizi bahura nazo basaba inzego bireba kugira icyo zakora kugira ngo izitisi zitugereho ziba zifite agaciro kari hejuru bigatuma umukiriya umwe n'umwe avuga ati ibintu byanjye bya made in Rwanda birahenda ukagira ngo reka duhenda n'abatekereza ko ani materiyeri zatugezeho zihenze. Leta iyo ibishatse yatwegere ikatugabanyiriza ku buryo amatisi atugeraho byoroshye. Iyo ugiye gukora nk'umupira ubuzuza ukoresheje nk'ishashi n'igice by'ubudodo cyangwa se ishashi kandi ishashi igura bitandatu uri bukoresha n'utundi tuntu tw'amabandi n'ibiki ugasanga umupira wujuzuye uhagaze nk'ibihumbi 7 cyangwa 8 none wamuca ibihumbi 10 akumva nyine ni menshi ahubwo akumva yatanga nka 5 akajya munsi cyane. Bacyacu nuko twasaba leta ikadutera inkunga tukabona amafaranga tukagura amamashini agezweho yoroshya akazi nk'ubu ayangaya nayo intoki duba dukoresha intoki tukabona ubudodo byoroshye kuko nta budodo buva mu Rwanda buva hanze hari amabara amwe n'amwe tudashobora kubona hari ubudodo butaboneka. Uretse abakora ibijyanye n'ubudozi hari abakora imitako inyuranye ibijyanye n'ububaji abakora imbabura n'abandi batanga serivisi zinyuranye baha umwanya wo kugaragaza ibyo bakora. Umuyobozi w'umujyi wa Kigali wungirije ushinzwe ubukungu n'imibereho myiza y'abaturage Eugene Martin avuga ko urubyiruko ari imbaraga z'igihugu rukaba ari narwo Rwanda rw'ejo bityo ngo leta yiyemeje kurushyigikira mu bikorwa byarwo. Iyo gahunda y'ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu guha agaciro urubyiruko kurwitaho kuruherekeza muri gahunda zose rugira zaba iz'imibereho zaba izo kwiteza imbere zaba ndetse n'izo kwidagadura ibyo byose ubuyobozi bw'igihugu cyacu bubishyiramo imbaraga. Minisitiri w'urubyiruko n'umuco Rose Mary Mbabazi avuga ko urubyiruko rukwiye kumenya gukora amahitamo meza.
twirinde twirinde ibyo tari byiza tari bidakwiye kutwubaka twebwe irari ibigare n'ibindi byose ntago byatugeza kuri byinshi kandi tukishimiye iyo twanyuze mu z'ubusamo kuko ntago zitugeza kuri byinshi ahubwo ibyo twaruhiye ubwacu muzihangiye imirimo dushaka uduce ubushomeri biteganijwe ko iri murikabikorwa ryatangiye tariki ya 18 z'ukwezi rizasoza tariki ya 23 ibikorwa by'isangano ry'urubyiruko mu mujyi wa Kigali bigomba kumara iminsi 25 byatangijwe tariki ya 6 z'ukwezi bifite insanganyamatsiko igira iti tujye ku rugerero twubaka u Rwanda twifuza